Inkuru y'incamugongo yashenguye imitima y'abanyarwanda benshi ni urupfu rwa Nyirabagande Dorosera Firidawusi wamamaye cyane nka Rangwida mu ikinamico Urunana. Hari mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 7 Kamena 2026 nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo ko uyu mubyeyi yitabye Imana. Nyirabagande Dorosera akaba yitabye Imana ku myaka 64 azize uburwayi bikekwa ko yari umuvuduko ukabije w'amaraso. Amakuru y'urupfu rwe yamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 7 Kamena umwaka wa 2026 nk'uko byemejwe kandi n'umuryango Urunana Development Communication. Uyu mubyeyi Nyirabagande Dorosera wari usanzwe atuye mu mudugudu wa Itetero, akagari ka Rugarama, umurenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Aho yaratuye kandi ubuyobozi bw'uyu mudugudu nabwo bwemeje amakuru y'uru rupfu rw'uyu mubyeyi ko yitabye Imana ahagana saa 10 z'igitondo cyo kuri iki cyumweru. Iyi nkuru y'incamugongo yanemejwe na bamwe mu bo bakinanaga mu ikinamico Urunana. Ubutumwa bw'umwe muri abo bukaba bugira buti: mwaramutse, mbabajwe no kubamenyesha ko umuvandimwe umukinnyi w'Urunana, inshuti uzwi nka Rangwida yitabye Imana muri iki gitondo. Bamwe mu bakinnyi bakinanaga Urunana bavuze ko bashenguwe n'urupfu rw'uyu mubyeyi kuko bari bamaranye iminsi mu kazi bazengurukana ibice bitandukanye by'igihugu bakinira abakunzi babo imbonankubone ikinamico Urunana. Vuga ko kandi ku munsi w'ejo hahise ku wa gatandatu bari birirwanye mu kazi. Uyu mubyeyi ari mutaraga kandi nta n'igicurane ataka. Umwe muri bo bari basanzwe bakinana mu ikinamico Urunana haba kubaho Yasinte ukina yitwa Gitefano avuga ko mu ijoro ryo ku wa gatandatu Kamena bandikiranaga ubutumwa bugufi kuri WhatsApp, ariko atungurwa n'inkuru y'incamugongo mu gitondo ivuga ko uyu mubyeyi yitabye Imana. Gitefano avuga ko Rangwida yari umukinnyi mwiza w'intangarugero kuko mu myaka irenga 25 bakinana yamubonyeho ubuhanga. Yagize ati: n'abakinnyi bagenzi be twatunguwe kuko nijoro hafi saa 3 twandikiranaga. Gusa yari umukinnyi w'intangarugero haba mu ruhame, kuri radiyo na filime, rwose yari umukinnyi buri wese yifuza gukinisha. Mu biganiro bitandukanye uyu mubyeyi yagiye akora, Rangwida yavuze ko kwiyumvamo impano yo gukina ikinamico ubwo yaje kuyiyumvamo ubwo yigaga mu mashuri abanza. Yagiye anagaragaza ko kandi yinjiye mu mwuga wo gukina ikinamico na filime mu mwaka w'1996 aho yatangiye akina mu itsinda rikorera mu muryango uharanira uburenganzira bwa muntu, aho bakinaga imikino ku ihohoterwa ryakorerwaga abagore. Nyirabagande Dorosera kandi wamamaye cyane nka Rangwida Mukamisha mu mwaka w'2000 nibwo yinjiye mu bakinnyi b'Urunana. Muri ikinamico Urunana akaba asize yari afite abana babiri ari bo Agnes ndetse na musaza we Shyaka, ndetse n'abuzukuru 3 barimo Rupesu, umwana wabyawe n'umukobwa we Agnes akaba yari yaramubyariye iwabo. Uyu mubyeyi akaba asize uyu mukino w'Urunana byari bigeze aho bishyushye cyane, aho uyu mubyeyi yari akunzwe cyane kuko inkuru ishyushye ari ya Agnes n'umusore washakaga kuba umukwe wa Rangwida ari we witwa Kirisi, ariko uyu musore akaba arwanirwa n'abakobwa b'ibizungerezi i Nyarurembo. Bitewe kandi n'ibihe by'amakuba Agnes na Kirisi banyuzemo, uwo mukobwa agahisha Kirisi ko yabyaye, byatumye ubukwe bwabo bupfa ku munsi wa nyuma. Ibyo byarakaje uyu mubyeyi Rangwida cyane ku buryo kumva izina Kirisi byamuryaga mu matwi. Nyuma y'igihe kirekire Agnes na Kirisi baje kongera gusa nk'abasubira mu rukundo, ariko Rangwida akabyamaganira kure, ndetse ubu umukino ukaba wari ugeze aho Agnes ashaka no kuva mu rugo iwabo kubera gutotezwa na Rangwida akajya kwikodeshereza. Icyo navuga, Imana imwakire mu bayo kandi mutuze ahatagira ibibazo byo kuri iyi si.
icyo mbasaba namwe ni ugusaba ndetse munasabira umuryango we kwihangana maze mukababa hafi mukabafata mu mugongo. Naho ubundi nge nari Pacifique Tuyizere, iyi ni Nira TV5. Nizere ko wakoze subscribe.